Yerusima Israel. Yewe munye Rwanda. Mama, mama, mama kutavuga. Ubuse kumbarana umujyanama w'ubuzima atanyitaba. Ndakura yewe. Ndakura uterera uwo mwana umuhoze Fifi. Oya mama, mama ndagiye rwose ngiye kumusanga iwe. Umva ongera umuhamagare. Ongera umuhamagare Fifi. Ntiwasiga ntabasha kweguka rwose. Musiga n'uruhinja. Ongera umuhamagare ariko. Ariko subo bingendekeye bite kuko navuye kwa muganga ndi muzima. Ariko mama, kandi mama ni wowe watumye rwose uremba. Ejo se ikimara kugufata narakubwiye ngo dusubire kwa muganga ntiwanyuma. Hamagara. Alo? Aritabye mama. Ngaho mubwire. Mujyana. Ntabarameze nabi kuva ejo bundi nagize ikibazo cyo kuva. Ntekereza ko biri bushire none byankomeranye. Umutwe urandye cyane we. Kandi ufite n'isereri. Wikwirirwa kuvuga byinshi ndaje muri. Nari ngeze hano ku gasharu hafi y'iwanyu. Fifi. Fifi. Itegure. Itegure mwana wa. Itegure he kuba mwana maze turajyana kwa muganga. Niko Fifi. Karani. Kwa leta ari hehe? Ari mu cyumba cyari kameze nabi mujyana. Mujyana. Erega meze nabi cyane. Kuvije umundi ndava cyane pe. Umenye ari nayo mpamvu mutwe ndya nkanagira isereri rwose. Nakomeje kwibwira ko biri bushire none byanze neza neza. Ukavuka nyuma yo kubyara ugatuza ukaguma hangaha mu rugo kokogore serise semarise aho gusugira ngo hari cyo mbasha no kurya nagize sesemi rwose cyo ndiye cyose kiragaruka shaka imyenda ya mama wawe vuba vuba nange mpamagare mbangukira gutabara tumujyane kwa muganga kiravuba giravuba Fifi ubu koko mama karembye burya ndabigira gute koko mujyane alo ndo mujyana ama w'ubuzima ushinzwe ubuzima bw'umubyeyi n'ubw'umwana wo mu mudugudu wa Gasharu tukeneye imbangukira gutabara mfite umubyeyi umaze ibyumweru bitata byayo umeze nabi mungirire vuba mama Mano. mama ibi ni ibiki koko humura Fifi humura imbangukira gutabara iraje tumujyane kwa muganga ndikuremba ngo leti rwose wavuye ku kigo nderabuzima bakubwiye ibimenyetso mpuruza ku mugore ukimara kubyara barabimubwiye nyine niyo mpamvu agitaka isereri n'umutwe naramubwiye ngo nze kukureba barambuze erega numvaga biri bushire ntabwo nari nzi rwose ko biri bukomere bigeza ibimenyetso mpuruza ku mugore ukimara kubyara n'ibi bikurikira kuva bikabije kubabara cyane mu nda mu gatuza no ku maguru kutabona neza biza mu buryo butunguranye kugira isereri guhumeka nabi kuruka kurwara umutwe bikabije no kugira umuriro ibi bishobora kumuviramo gutakaza ubuzima atitaweho byihuse mubyeyi ukimara kubyara gana ikigo nderabuzima kikwegera igihe cyose ugize kimwe muri ibyo bimenyetso kuko iyo ukurikiranywe kandi ukitabwaho hakiri kare uhabwa ubufasha bwihuse bityo ukagira ubuzima bwiza Goreta merewe nabi cyane kubera ko yagaragaje ibimenyetso bidasanzwe nyuma yo kubyara ntiyihutire kujya kwa muganga. Ese waba wibuka ibimenyetso mpuruza umubyeyi umaze igihe gitabyaye abona kihutira kujya kwa muganga? Ibyo bimenyetso ni ibihe? Ubu butumwa mubugejejweho n'Urunana Development Communication ku bufatanye na Minisiteri y'Ubuzima na Intrahealth International muri gahunda yitwa Ingobyi ku nkunga ya USAID.